Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mama Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 2. Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 2 haravuga ngo: "Mwatoranijwe nk'uko Imana Data wa twese yabamenye kera, mubiheshejwe no kwezwa n'Umwuka, kugira ngo mwumvire Imana, muminjagirwe amaraso ya Yesu Kirisito, ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe." Ndagira ngo uyu mwanya turamye Ubutatu Bwera. Iri jambo turasangamo Imana Data, turasangamo Umwuka Wera w'Imana, turasangamo na Yesu Kirisito. Ni ukuvuga ngo Imana Data yaduhaye Yesu Kirisito, Yesu Kirisito yaduhaye Umwuka Wera w'Imana, yaramudusigiye. Haleluya, haleluya! Imana Data, Yesu Kirisito, Umwuka Wera w'Imana ni Imana imwe mu butatu. Ubutatu Bwera turaburamya, tukaramya Imana, tukaramya Yesu, tugasingiza Umwuka Wera w'Imana, tugasingiza Imana. Ubutatu Bwera, Imana imwe. Hareruya! Ngo mwatoranijwe nk'uko Imana Data wa twese yabamenye kera. Ni ukuvuga ngo Imana yaradukunze, iradutoranya, itwihera Yesu. Hareruya! Ngo mwatoranijwe nk'uko Imana Data wa twese yabamenye kera, mubiheshejwe no kwezwa n'Umwuka. Umwuka Wera aratweza akoresheje umuriro. Umwuka Wera aratweza, aratweza. Hari ibintu biba bigomba gushya kuri twe, tugacya, bigashya, bigakongoka, tugacya, tukera, ngo kugira ngo mwumvire Imana, muminjagirwe amaraso ya Yesu Kirisito. Hareruya! Aya maraso ya Yesu Kirisito iyo atabaho, iyo ataboneka, n'ubu tuba tugendana ibyaha, imyanda y'ibyaha iba ikigenda kuri twe. Ariko ku bw'aya maraso tuyaminjagirwaho, tugahindurirwa identité, tuyiminjagiraho, tugahindurirwa izina, tukitwa abana b'Imana. Ngo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe. Ubu buntu nibwo twaheshejwe byose biciye muri Yesu Kirisito. Nta kiguzi, ni ubuntu bubidukorera. Amahoro agwire. Yesu ni Umwami w'amahoro. Icyaha kizana imivurungano, icyaha kibuza amahoro, icyaha kizana induru, ariko Yesu we yadufatiye amahoro igorogota. Turashimira Yesu, turashimira Umwuka Wera w'Imana, turabashimira, turashimira Ubutatu Bwera, Imana imwe. Hareruya, haleluya! Yesu ni Imana, Umwuka Wera ni Imana, ni Imana yacu. Tubona Imana kubw'imbaraga z'Umwuka Wera. Ngo ubwami bw'Imana si ubw'amagambo, ni ubw'imbaraga. Izi mbaraga z'Imana zikora za operasiyo cyangwa zikora ibitangaza biciye mu Mwuka Wera w'Imana, biciye mu izina rya Yesu Kirisito, kuko byose bibera muri Yesu, mu izina rye ry'ubushobozi bwinshi. Ndashimira Imana kubwira ijambo, ndashimira Imana yadutoranije. Reka dutangire dusenge twifashishije iri jambo. Ugira icyo ubwiye ijuru, ubwira ijuru ati: "Mu Butatu Bwera." Ubwira ijuru ati: "Mu gukomera kwanyu." Ubwira ijuru ubu bumwe, ubu bumwe kandi bwagakwiye no kuba mu byacu no mu bacu. Ubumwe, niba Imana na Yesu n'Umwuka Wera ari umwe, bahuje ubumwe, natwe twagira ubumwe nk'abana b'Imana. Natwe twahuzwa n'ubumwe bw'insinzi y'igorogota n'ubuntu bw'igorogota. Hareruya, hareruya! Umwami ashimwe, Umwami ahimbazwe. Twatoranijwe nawe Mana. Ndagushimira Papa, ndagushimira, uri Imana nziza. Papa, ndagushimira, urera kandi urakiranuka. Ndagushimira, uri Imana imwe. Rukumbi. Ndagushimira, uri mu butatu bwera, uri Imana ikunda ubumwe. Ndagushimira, Mwami Imana y'ubumwe, Mwami Imana wowe umwe na Yesu Kirisito. Ndagushimira, Mana imwe rukumbi, nta yindi Mana iriho uretse wowe Mana. Ndagushimira Mana, we Mana imwe ikomeye ishoboye, we Mana imwe yihagije. Ndagushyira hejuru, ndakuramya, we wantoranije ndi mu magana menshi y'abanyabyaha unkurayo, we Mana imwe wanyihereye Yesu ku buntu. Ubuntu nibwo bwankijije, haleluya! Ubuntu nibwo bwambohoye. Ndagushimira Mwami, ubuntu nibwo bwambatuye, ubuntu, izina rya Yesu, ubuntu nibwo bwambatuye biciye muri Yesu Kirisito. Ndashyira hejuru Umwuka Wera w'Imana, ngo nk'uko ngo yatumenye kera. Mana, ntabwo umenye nonaha, ntaravuka warunzi, ndakuramya. Ntabwo umenye nonaha, ntarihana nkiri mu byaha warunzi, wandindiyeyo. Ntabwo umenye nonaha, hoya Mwami, kuko uri Imana idaharara. Yo mbiheshejwe no kwezwa n'Umwuka wawe, Umwuka wawe woza, Umwuka wawe uva kuri wowe, Umwuka wawe w'umuriro uhindura, Umwuka wawe woza. Muri ibyo yararirimbye ngo nkoze ikara ryaka ku munwa, haleluya! Nta wundi, ni wowe Mwuka Wera, izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Mwuka Wera w'Imana, uri Imana. Mwuka Wera w'Imana, wowe waje muri twe, uri muri twe, utura muri twe. Mwuka Wera w'Imana, wowe uturuka ku Mana. Mwuka Wera w'Imana, wowe wunze ubumwe na Data. Mwuka Wera w'Imana, wowe uba hose, uri mu nama z'ijuru, ukaba mu z'isi, ukaba kuzimu. Mwuka Wera w'Imana, ndakuramya. Mwuka Wera w'Imana, uri Imana, uri Imana ibera hose icyarimwe, uri Imana ivuga, uri Imana ikora, uri Imana ijya yitamurura. Mwuka Wera w'Imana, ni wowe udufasha amaboko. Wowe Mwuka Wera w'Imana, ni wowe utubereye umujyanama kugira ngo turusheho kunezeza Data. Mwuka Wera w'Imana, ni wowe utuvugiye, ni wowe ukoranye natwe. Yo haleluya! Ni wowe ukoranye n'ibiganza byacu. Ndagushima uyu munsi, ndakuramya, Mwuka Wera w'Imana, kugira ngo twumvire Imana, tuminjagirwe amaraso ya Yesu Kirisito. Yesu Kirisito ni Imana, Yesu Kirisito ni Imana, Yesu Kirisito uri Imana, Yesu Kirisito uri Imana, Yesu Kirisito uri Imana, uri Imana ikiza, uri Imana umukiza, uri Imana wowe bukiriro bwacu, uri Imana wowe buhungiro bwacu, uri Imana wowe utwoza tugacya, tugahanagurwaho kubw'amaraso yawe buri kizinga cyose, buri kintu cyose, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu Kirisito, wowe udusukira ubuntu, turagushimiye. Yesu Kirisito, wowe wunze ubumwe na Data, ndagushimiye. Yesu Kirisito, wowe ukorera mu butatu bwera, ndagushimiye. Yesu Kirisito, wowe uba mu bukorera mu butatu bwera mu bumwe, ndagushimiye. Yesu Kirisito, wowe Mwami w'amahoro wuzuza amahoro muri twe, singizwa, singizwa, singizwa hafi na kure, singizwa ijuru, mu ijuru icyubahiro kibe cy'Imana, mu ijuru icyubahiro kibe cya Yesu, mu ijuru icyubahiro kibe cy'Umwuka We, mu ijuru ibisingizo bibe by'Imana, mu ijuru ibisingizo bibe bya Yesu, mu ijuru ibisingizo bibe by'Umwuka Wera w'Imana. Haleluya! Ndakuramya Mana nzima, ndakuramya Yesu Kirisito, ndakuramya Mwuka Wera w'Imana, ndaramya ubutatu bwera, ndashyira hejuru ubutatu bwera, ndasingiza ubutatu bwera, ndasingiza ubuntu bwo mu butatu bwera, ndasingiza imbabazi zikorera mu butatu bwera, ndasingiza amahoro aba mu butatu bwera, ndasingiza kunesha guturuka mu butatu bwera, Imana imwe rukumbi. Haleluya, haleluya! Icyubahiro ni icyawe Mwami, haleluya! Ijuru. Ishime no mu isi dushime. Nanjye ndashimye, shimye ubutatu bwera, shimye gukora k'ubutatu bwera, shimye imirimo y'ubutatu bwera. Hareruya! Nshimye gahunda ubutatu bwera bufite kubera. Hareruya! Singizwa Mwami, singizwa. Urakoze Yesu. Uyu munsi ndahamya Imana Data. Kuri uyu munsi ndahamya Yesu nk'Umwami n'Umukiza. Kuri uyu munsi ndahamya Mwami Yesu Kirisito, Umwuka Wera w'Imana. Ndahamya ko Yesu ariho, ndahamya ko Umwuka Wera ariho, ndahamya ko Imana Data iriho, ndahamya ko Yesu yazutse, ndahamya ko twahawe Umwuka Wera ubuntu, ubuntu, ubuntu. Ndahamya ko Imana iriho, ndahamya ko Imana idasaza, idapfa, ndahamya ko Imana isubiza, ndahamya ko Imana ikora, ndahamya ko amaraso ya Yesu akora, ndahamya ko amaraso ya Yesu yaminjagiwe kuri uyu munsi. Ndabihamya, natuye umugisha, uburinzi aho turi bujye hose. Mwuka Wera w'Imana Data wa twese, Yesu uhira imirimo y'amaboko yacu, ugendane natwe, ugendane natwe. Ubutatu bwera mukorane natwe, ubutatu bwera muvuge, ubutatu bwera butwigeho, ijuru ritwigeho, inama iterane mu ijuru. Haleluya! Ubutatu bwera ndabwamamaje mu kirere cyanjye, mu buzima bwanjye, mu minsi yanjye yo kubaho. Nsize mu butatu bwera, nsize mu Imana, Imana Data ishobora byose, nsizemo Kirisito Ntama w'Imana, azi umukiza wanjye kubw'amaraso ye nyaminjagiyemo. Mwami, ubutatu bwera nibwo mbushyizemo biciye mu Mwuka Wera w'Imana w'isezerano. Mwuka Wera w'Imana we mufasha, ujya umfasha, Mwuka Wera w'Imana w'ibyishimo n'amahoro, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, komeza kuganza umugisha utanga kandi ntiwongeraho umubabaro. Uyu munsi utugirire neza, uyu munsi uvuge turumva, uyu munsi ukore biremera mu butatu bwera, uyu munsi ubuzima bwacu bugira impinduka. Twakiriye uwo mugisha, twakire kurengerwa n'Imana, twakire gutabarwa n'Imana, twakire guhindurirwa amateka, Mwami Yesu, n'ubutatu bwera. Haleluya, haleluya! Ubutatu bwera bwubahwe, ubutatu bwera bwubahwe, ubutatu bwera bwubahwe. Urakoze Papa. Amen, amen. Reka nkwibutse, niba ari ubwa mbere, ukore subscribe kandi twibuke n'abandi gukora share. Shalom.